Guko bw'Imana nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nakomeza bane namwe, kandi nejejwe no kongera kubaha ikaze mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Dushimiye Imana iyo yongeye kutugirira ubuntu n'ibambe, ikongera kutemera undi munsi mwiza w'umugisha nk'uyu nguyu, tukisanga turi mu isi y'abazima. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Twongeye kandi gushimira Imana kuko kongera kugirirwa ubuntu bwo kongera kumva ijambo ry'Imana muri kano kanya. Imana nihabwe icyubahiro n'ubundi. Reka rero dusenge Imana, hanyuma tuze twumva ijambo ry'Imana. Mana yacu, Mana igira neza, Byiringiro bizima, turagushimiye uyu mwanya uduhaye mukunzi mwiza kugira ngo tubashe kumva ijambo ryawe. Ni ukuri nushimwe. Umuririmbyi yaravuze ngo imbere yaho nyine niho tubasha kubonera amahoro. Reka n'ubundi biciye mu ijambo ryawe mukunzi mwiza, ugiye kutuganiriza muri kano kanya. Reka twongere kumva guhembuka, twongere kumva gukira mu bugingo bwacu Mana. Urakoze, habwa icyubahiro muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Ngiye kubaha ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ni ibice 26. Turasoma umurongo wa 39. Haranditse ngo, yigira imbere ho hato arunama arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko byo kuba uko njyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Reka twongere dusome uyu murongo. Yigira imbere ho hato arunama arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko njyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Dushimiye Imana kubwira ijambo duhawe, tuza gusengeramo uyu munsi. Uyu munsi dufite amasengesho duhera saa 12 za mu gitondo tukageza saa 12 z'umugoroba. Ni amasengesho dusenga twiyirije ubusa, hanyuma abandi bafite impamvu zitandukanye bashobora gusengana natwe kubera impamvu runaka zitandukanye zitabemerera kwiyiriza ubusa, ariko twebwe tuza kuba dusenga twiyirije ubusa. Kandi umuntu wese asengera aho ari cyangwa se wabona aho uteranira ugasenga Imana ugafatanya n'abandi gusenga, ariko twe dufite intego dusengeramo ivuga ngo kwemerera ubushake bw'Imana bukatuyobora. Imana yacu nishimwe. Rero birakwiye ko twemerera ubushake bw'Imana bukatuyobora, kuko ubushake bw'Imana n'ubw'umumaro iyo bwije mu buzima bwacu ubw'agaciro gukora ibintu bikomeye cyane. Birakwiye ko twemerera ubushake bw'Imana mu byifuzo dufite bitandukanye, twifuza ko hari Imana dukorera. Birakwiye ko twemerera ubushake bw'Imana bukabizamo. Imana ihabwa icyubahiro. Birakwiye ko twemera mu bo twifuza ko bose ubushake bw'Imana bukaza bukaba aribwo bwivanga cyangwa se bukaba aribwo buza imbere kurusha ibindi bintu byose, kuko kamere muntu kenshi burya asenga cyangwa se yifuza ibintu binyaruka, ariko ubushake bw'Imana navuga ngo busa nk'aho bujya gutinda aho hatoya. Imana itugirire neza, ariko gutinda kwabwo kuba kurimo umugisha ukomeye cyane. Iri jambo dusomye ni ijambo isomye ku mutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu asengana umubabaro ari Getsemani. Iki ni igihe Yesu hari hageze yuko afatwa hanyuma akajyanwa kubambwa. Imana nitugirire neza cyane. Hanyuma asengana umubabaro, usomye ku murongo wa 39 aravuga ngo yigira imbere ho hato arunama arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Hano navuga ngo wa mubiri yari yambaye wa kimuntu watumye agira intege nkeya, agira intege nkeya z'umuntu, ariko yari Imana. Imana itugirire neza cyane. Nuko muri ako kanya asa nkaho agiye mu mubiri gatoya asengira isengesho. Uyisoma uyu murongo ukiwutangira niho bavuga ngo yigira imbere ho hato arunama arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Hano hantu yabonaga bisa nkaho bikomeye, yumva agiye mu ntege nkeya, ariko muri ako kanya navuga ngo agira ishirwa rikomeye, yibuka ikintu cyamuzanye, yibuka umugambi, ubushake bw'Imana bwatumye amanuka, yibuka umugambi wamuzanye mu isi, asenga. Hano aravuga ngo ariko bye kuba uko njyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Imana itugirire neza cyane. Tekereza Yesu yaza kuba atsindirwa hariya, reka mbivuge gutyo, iyo aza kugarukira hariya uyu munsi ntabwo twakabaye turimo tuvuga rino jambo, ntabwo twakabaye turabo turi uyu munsi. Ariko ndashimira Imana yuko Kristo atemeye gutsindwa, ahubwo yemeye kurwana urwo rugamba n'urwo rwari rukomeye n'urwo rutari rworoshye. Yemera gusuzugurwa nyamara ari umwami, yemera guteshwa agaciro, yemera kujya ku musaraba kugira ngo abashe kudukuraho amateka ya kera, abashe kudukuraho ingoyi z'ibyaha. Uyu munsi turi abana b'Imana, ahandi hantu byavuye kuko Kristo yemereye ubushake bw'Imana, aho yavuze ngo bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Imana ni ukuri nishimwe kandi ntabwo icyubahiro. Uyu mwenda kwifuriza yuko nawe wakwemera ubushake bw'Imana. Ntabwo nzi ibyo ibyifuzo ufite muri kano kanya, ntabwo nzi ibyo wifuza, ntabwo nzi ibyo ukeneye,
ariko ibyo washaka byose ibyo wasaba byose vuga ngo mana nibyo ndasenze nk'umuntu ndasenze nk'umwana wawe ariko reka nka papa wanjye uzibinkwiriye ibyo ngibyo bigwiriye ari byo bimbaho imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ubushake bw'imana ni byiza iyo buje mu buzima bwacu bujya buduha ibintu byiza kandi biramba kandi by'umumaro imana tugire neza cyane ubushake bw'imana buratangaje nasomye irindi jambo hano muri Yohana ibice 9 umurongo wa gatatu haravuga ngo Yesu arabasubiza ati uyu ntacyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro nyumvira irindi jambo uwavutse ari impumyi ntabwo byavuye kubw'ibyaha by'abantu ahubwo kwari kugira ngo ubushake bw'Imana buzasohore ku buzima bwe mu gihe gikwiriye mu yandi magambo y'igihe gikwiriye cy'Imana ubushake bw'Imana bujya buza ku buzima bwacu navuga ngo nawe uwo wifuza kuba we reka igihe gikwiriye cy'Imana kize kuko kizazana n'ubushake bw'Imana ku buzima bwawe Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro uyu muntu yari yaravutse ari impumyi ariko Yesu avuga ijambo rikomeye avuga ngo icyatumye avuka ari impumyi ntabwo ari ibyaha byiwe ntabwo ari ibyaha by'ababyeyi biwe ahubwo kwari kugira ngo imirimo y'Imana ubushake bw'Imana mwerekanirwe muri we mu gihe gikwiriye nawe ndakwifuriza ko muri kano kanya wakwemera ubushake bw'Imana bukaba ari bwo buyobora ubuzima bwawe bukaba ari bwo bugutegeka bukaba ari bwo buganza bukaba ari bwo navuga ngo bukubere umuyobozi mu byo wifuza kuba byo byose cyangwa se ibyo wifuza gutunga byose kuko nibyo byiza kandi nibyo by'umumaro kurusha ibindi bintu byose Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro rero ndabifuriza yuko muri kano kanya twakwemera ubushake bw'Imana bukari bwo buyobora ubuzima bwacu Imana nishimwe kandi ihabwa icyubahiro Data mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko uri Imana igira neza ngushimiye kuko uri Imana ishoboye byose mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze kugira ngo buri muntu wese wumvise rino jambo muri kano kanya reka bigende ryaguke mu buzima bw'iwe umwuka wera agenda risobanure kurushaho mu izina rya Yesu Kristo kandi mwami Imana ubwo aza kuba ari imbere yawe asenga cyangwa se niyo atabona umwanya wo gusenga ariko reka ugende umuganirize mwami ibyo yifuza afite mukunzi mwiza umuhe kwemera ubushake bw'Imana buze muri we ubushake bw'Imana ari bwo butegeka cyangwa se ari bwo busohora mu buzima bw'iwe urakoze byiringiro bizima icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye Amen. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe umugisha w'Imana ukomeze ube ku buzima bwanyu kandi ukomeze mugubwe neza muri Kristo Yesu Imana ishime kandi ihabwe icyubahiro mwakoze kugira ikiganiro hari ibyiringiro by'ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John nifurije umugisha w'Imana abantu bajye bafata umwanya bagasenga basengera umurimo w'Imana ni ukuri Kristo abagirire neza kandi abiteho muri byose mumufate umwanya wanyu uko musenze mugasengera uyu murimo w'Imana ni ukuri Imana yo mu ijuru ibagirire neza mwe musangize abandi mu butumwa bwiza Kristo nawe abagirire neza kubwo ubutunzi bwanyu mukoresha nk'umwanya wanyu mukoresha mwese Imana yo mu ijuru ibagirire neza ni ukuri mbifurije umugisha w'Imana ndahamya neza ko uyu munsi tuza kuza kubona ukuboko kw'Imana kuri budasanzwe uguza kuri imbere y'Imana usenga ndazi kuri bakuru ikintu kidasanzwe ndazi kuri bakuru umugisha w'Imana n'amasengesho dusenga umuntu wese agasengera hari kandi agakoresha isaha y'igihugu arimo Imana itugirire neza cyane ndahamya neza ko tuza kuza kubona ukuboko kw'Imana kandi tuza kuza kuhakura imbaraga zikomeye zo kwemerera ubushake bw'Imana bukaza mu buzima bwacu Imana yo mu ijuru ikomeze ibagirire neza muri byose n'ikiganiro gitambwa kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana Imana yo mu ijuru ikomeze twiteho muri byose kandi mboneho no kwifuriza kuzagira wikendi nziza kuzagira icyumweru cyiza kuzagira iyi minsi uko ari itatu muzabona ubwiza bw'Imana budasanzwe mbifurije umugisha w'Imana muri byose Shalom, shalom.